Meze gute bantu banje turacyari kuri Kabera series. So noneho uyu musore n'umuntu bita Chris Eazy arimo aratwika byatari nyuma yo kuza miliyoni nyi kuri YouTube y'indirimbo bita Inana. None agarinda indirimbo waraye mera twika byatari bayita Basi Sori walaye ari kumwe n'umuntu bita Kizito Passy mbega indirimbo irimera twika gusa yayishyiriye agatwera kayo hanze nago video yayo irasohoka neza ariko nayo ni vuba hangaha. Guys ni fire mbega indirimbo igiye gukora amabara muri Kigali walaye. Guys nubwo umwaka ugiye kurangira akabanzemo baradukubita imizigo reba ke ni soro ndirimbo eshatu mu kwezi kumwe. Guys noneho Chris Eazy nawe arabameneramo fire mugende kuri platform y'umuntu bita Chris Eazy murebe iriya ndirimbo bita Inana n'abatarayireba muyizamuye yuzuze miliyoni zirenga n'icumi. Guys noneho muze twatwike wawe kuri iriya ndirimbo bita walaye igiye gusohoka bita Basi Sori guys. Ariko bano basore mo barategura kuva muri giti business group rwose nirare birimo akora akazi kose bamo baradukubita imizigo ya danje. Ariko guys abasore mo baratwika mujye kuri platform y'umuntu bita Chris Eazy mu muremere rwose nira empire bita junior giti present rimera twika. Guys nange nemeye byatari noneho mureke tubumvishe kuri ndirimbo bita Inana tubumvishe akantu gato n'abatarayireba mugende muyirebe guys. Kalibuni tujane mundu vayo baby mweleke. Guys ni fire byatari na kindi narenza namwe murabyibonera mbega imizigo papa wazana nka reba nk'izi ngizi rwose. Chris Eazy ari kumwe n'umuntu bita Kizito Passy ni indirimbo igiye gusohoka byatari mwitegure ino ndirimbo tuyirebe. Mwakoze cyane kureba ino video ni kuri Kabera series. Ikintu wakunze ugishyire muri comment buri kantu kose kare trend mu Rwanda kazajya kanyura kuri Kabera series. Challenge za mbere, lyrics za mbere, amakuru agezwe, update zose ni kuri Kabera series. Kandi guys iki ni ikintu mutibagirwa remember subscribe mukandi iyo sabu na kwa buto k'umutuku noneho buri video yacu yose izagize muzajya muyibona nk'umurabyo. So guys rero mureke twe enjoying life turebe n'izi ndirimbo ziri gusohoka. Mwakoze cyane turi kumwe ciao.